yagize gute yangize gutya aho imodoka ingira gutya ingira gutya ingira gutya nama numva kubwenge bwose bushira nani cyananye na nyabuyange neza arahwira arahwira uke cyo kukuntonso anaga ngo imodoka yakugize gutya yagize n'ubugira gute wa mwana w'umuhungu imodoka yagize gutya igira gutya igira gutya igira gutya abantu twese turahwira kuri cyo gihe none urimo kumva none kurumva ukumva ari nkiki kurumva ugwaye iki nakubwiye ngo mirundi cyane nizi mirundi ukabona ko ikibazo wagitewe n'iki niyo modoka yagize gutya kugwaye imodoka isindi zigana yosangirimo ushobora kugwaye imodoka oya kandi iyo modoka ndwaye nsi siyo gukira vuba kubera ukuntu yangize mukesha noneho reka kanze ngo mupime numva ukuntu bimeze oke mukesha reka noneho ngo upime ndebe menye icyo ugwaye ako kantu ugafata ugashira mu kwaha agashira mu kwaha kugira ngo numve ukuntu bimeze mu kwaha kwanje mu kwaha kwawe uyu usarira icyo gihe iyo modoka neza mbere yuko ija ku irisitasiyo twaciye kubudaharirana amaze iraducunda kubudaharirana yageze kubudaharirana iraba yageze kubudaharirana iradutere maze iradusho ikazamigira gushya kazigira gushya gatoya mbanze ngo upime numva ukuntu bimeze none uri mu gukeka ko ushobora kuba ugwaye imodoka imodoka bitewe n'ibimenyetso ufite sinzi ko ariyo ngaho ushyira ngo turebe yewe humeka zamura umwuka uwitse kurumva umwuka wanjye yego ndawumva zamura umwuka uwitse wongere uzamure ya mukesha ni nkaho ndetse atari n'imodoka ugwaye nsanze ugwaye tukutuku si imodoka gusa hariho na tukutuku niyo ugwaye tukutuku nsanze ari ni kano baza bakiriza mu nkoro tukutuku ndetse ugwaye itukura ugwaye tukutuku gatukura si n'ijimye oya ugwaye gatukura tukutuku gashwa indwara zino mu ishyashya gakuremo noneho turebe sinamenye umuntu ufite ikibazo cy'iyo ndwara akakantu ugafatisha ku murundi ugafate gutya gashira ku murundi twumve ku murundi kumva se umurundi uhaye utera ongera turebe nagashize ku murundi ugashwa ahantu mwanyuze ntimwasimbutse gutya kuvuze usarire twaragasimbutse igipimo niko kivuze kiravuze ngo twasimbutse uruzi aho ariko gahakanye ko mutanyuze burundi sinzi impamvu warwaye murundi simbizi ni ukubera iyo tukutuku izigwarisha abantu ibintu by'amafuti cyane ukamugwara umurundi kandi waranyuze kandi nagize umuriro utarigeze uhakandagira ngira umuriro mwinshi usarire ndaruka umutwe uranjya ingingo zose mukecu noneho hari imiti ngiye kukwandikira nanje ngiye kugenda wenda ushobora ndakwandikira imiti n'igihe uzoyimwera niwumva nta kintu yaba igufasha uzobone kugaruka tugucishe mu cyuma tuzobone kugucisha mu iradiyo none nyamurebwa wenda yaciye mu iradiyo kubera ko ije muto winjishamo none mukecu tuba ducisha umuntu mu iradiyo bitewe n'ukuntu bimeze ariko iyo uvuze indwara yawe tukayumva tubanza kuguheza imiti yo kugira ngo tubanze ibyo tuba dutekereza turebe ko bizogabanuka nibitagabanuka uzogaruke ucishe mu iradiyo oya nta kibazo aha wagwaye tukutuku ariko ndakwandikira imiti igeze nko kuri ingahe niyo baguheza uragenda hariya hanze uje kwifata hari farumasi yacu iri hariya hasi farumasi uragenda baguheza iyo miti bayita ngo farumasi ni farumasi ni inzu y'imiti inzu iyi miti ni ahantu bagurisha imiti
kubera urwaye tukutuku kandi tukura no kuvuga ngo ndakwandikira amapina atatu amapina atatu amapina atatu uzomwe nk'imi kubera ko ipine kubera imbaraga ipine riba rifite uzoza umwe igisate igisate uzoza usatura mu ipine kabiri igice kimwe cy'ipine ugifate mu gitondo ikindi ugifate nijoro ugiye kuryama ariko wariye ica mu gitondo uzoza ugifata wabanje kunywa icyayi ica nimugoroba ugifata ugiye kuryama nijoro wariye ibyo ni bimwe baraguheza amapine atatu amapine atatu ugashwaye ko yose nzo yamara icya kabiri baraguheza ubundi ko ndakubwira mu mazina ni ipine ariko ni pineloji mu kiganga gusa wowe ntiwo bisobanukirwa ni pineloji zitatu baguheze volatoloji zibiri zuzamuzimwa kabiri uramubwira ni volatoloji nabyanditse cyangwa umubwire vola ariko nyine mu kiganga twe tuba tuvugaho ni volatoloji urafata volatoloji zibiri izo uzamuzimwa imwe uzoyimwa nk'uyu munsi indi imwe ejo saa sita ndatu uzanga ku manywa aho ikindi ni ferarikoroji ubwo ni feri ariko feri yo baraguheza imwe kandi urayimwa uno munsi nugera imuhira niyo umwa mbere wamwimira mbere feratoloji iyi miti rero mukecuru iyi miti niyo uza gufata urabona ko nanabisinyeho ntabwo bakugora kubera ko ninjye dogiteri hano imiti nakwandikiye hano nanayisinyeho urageramo gusa bayiguheze nta mafaranga bakwaka barayiguheza amafaranga nayo wishurira nyine urishura muri rusange aho imiti ni ukuvuga mu yo nkubwira yose aho imiti uragira turaza kureba kuri ino karita y'uyu muntu yose barayakura kuri ino karita urabaheza ikarita bashiremo ije nta rufaranga mu myaka urabaheza ino karita sarirega nawe mwana waje umuhungu yari yampaye udufaranga ngo nitwaza kubera ko wazanye ikarita urabaheza ino karita niyo bashira ngo bagakuramo ino miti yose nta kibazo none ugende ubifate gutyo ugende umwe iyo miti turebe kuriya muri za tukutuku zose itukura ni nk'ayizitinda cyane iyo indwara ko ndabibona neza izi cyane intege kandi igafata indwara yavuye kuri iriya sitasiyo igafata mu mafuti iriya sitasiyo neza kuvuga ngo urwaye umurundi utarahanyuze nyine izimera nka kujya kwinda iza yamipfa kugufata gusa ikazana ibintu bidahuye ariko nicyo kintu tuba tuvura cyane hano tuba tuvura cyane bene izo ndwara aka gakaratasi rero niko ujana ukajya ukabereka iyi karatasi uyijana uyibereka ino miti yose nakwandikiye hano baguheze amapine kwibuka ko ari atatu amapine atatu vora zibiri baguheze na feri imwe iyo uriya muyimwe ukigera imuhira ugende ubiheze muganga arakwandikira gusobanurire nawe ukuntu uzobimwe ariko uko nabikubwiye ni ko hano ni gatatu uzoza umwe igisate amapine ntabwo uzomwe ipine ryose umunsi umwe uzosaturamo rimwe kabiri usaturemo irindi rimwe kabiri uzoyamwa iminsi itandatu ko ari atatu hano iyi vora ni kabiri uzoma rimwe saa sita indi uyimira ejo saa sita hano feri uzomwa feri urayifata rimwe nugera imuhira umaze kurya wamuyimira iyo nta kibazo urakoze cyane yego mukecuru kandi mugwara ubukira ubwo rero nari nibagiye kubyandika nimba ntacu bihinduye uyu munsi turi na kangahe turi na kabiri urumva uzobimara nka na gatanu n'akazi rimwe mu gitondo nibizoba ntacu byahinduye uzogaruke nzaba ndi hano nugera hano gusa uzovuga ko ukeneye dogiteri bazahita bakongezaho ntacu ni ugusange mugwarubukira mukecuru reka njya n'ikaratasi hariya njya n'ikaratasi uyibaheze ubabwire baguheze imiti ndaza no kumubwira ariko reka namuhamagare ukiri aho ngaho kugira ngo atakugora sawa ntacu murakoze halo nari nohereje umukecuru
aje gufata imiti aho ngaho n'umukecuru waje urwaye muraza kumuheza namwandikiye amapine atatu nandikira na vora zibiri nandikira na feri imwe iyo ari amayimwe nimba munafite n'amazi mwo imuheza akayimwera aho ngaho nasanze agwaye itukutuku yaje ahataka imodoka ariko ngo mupime nsanga afite tukutuku ndetse ni na za zindi zirimo kutugora kuvura nasanze afite itukura namushizemo ka termometre ariko ya matogota n'ukuri nka bujya kwa tukutuku gusa nanze kubimubwira ariko afite tukutuku mbi cyane sinzi ukuntu imeze ngo waramanutse uze kumuheza iyo miti ku wa mbere azagaruka tuze kureba n'akazi rimwe azagaruka tuze kureba ukuntu gahunda zagenze niba yorohewe nimba atorohewe tuzomucishe mu iradiyo oya nibyo kabisa iradiyo dufite hano tuza ducishamo abantu n'imwe tuza tumucisha muri radiyo Minembwe tungane niyo azonyuramwe ntimukamunyuze mu yindi tungane Minembwe niyo radiyo yonyine zinyuramo abantu bakaboneka neza ukamenya akagwara kose afite n'inzoba ntanahari uzabibwira muganga wundi umubwire bazomunyuze muri radiyo tungane Minembwe niyo nabonye ishobora gufata iyo tukutuku nyine katwereka ibibazo byigira muri yo sawa kandi naje mfunga akazi nje mu nama ndabona natinze bene nzaza kubisubiramo nyuma Zizashira.